Hari abantu babaye etiyo y'amafaranga. Dickson, tukakubarira mu myaka 10 amafaranga amaze kukunyuramo. Wabaye etiyo y'amafaranga, nta kantu kasigara muri wowe. Muri njye, okay. Urebye rino cupa, hariho aho tuvuga ngo hinziramo, ahinziza ni hanini. Ugomba kuba hano hasohora. Iyo hinziriye hano ni umusahara uhembwe. Noneho hano hakaba harimo akobo. Iyo ako kobo ni wowe urarya, urakodesa, Urakonsoma. Transport. Ariko niba wongeye gupfumura akandi kobo, ubona umwana ubyaye ubu, noneho utwobo ni tubiri. Oko nutukodesa ni akobo, ebisingwe ni akobo, Nakobo. Telefoni ni akobo. Umutekano. Noneho byose ni utwobo. Noneho birinzirira hano. Noneho hari umuntu usanga endiba yarasize mu kubera utwobo. Oh, God. Indi ba yarashizemo kubera utwobo twinshi cyane. Ibuka utuyasohora. Hano niho tukwinziriza, wahembwe. Yego. Ariko hano ufite ku butike ibiryo, ufite ubukode, ufite moto, ufite telefone, ufite airtime, ufite data, ibintu byose. Byose. Byose ni utwobo. Kutwerera mu bukwe, gufasha abashigize ibyabo. Ikimina. Byose utu ni utwobo. Noneho tangira usiba utwobo, niyo first aid tukubwira. Niba usaba kwikura mu bukene, ahinzira reka habe hanini, ariko hano hasohora ugerageze usibe utwobo. Nsobola kuvuga nali ku smartphone intwara data, mfite uburenga bwo kukasiba this week, nta n'umuntu usaba uburenga mwana. Umwana wabyaye we ntiwamukura ku isi leta yagufunga, ariko hari utwobo ushobora kuvuga uti akanda agasibye. Jera bwire n'umuntu, hari umuntu yaze kungisina namwe, ariko urakodesa, niba ufite biryo wagangitse ako kobo ushobora kukasiba mu munsi uyu umwe, ukabwira nyirenzu uti fata imfunguzo zawe. Ndagiye. Ndagiye. Hanyuma Kuko ni n'umwe, by the way. Uri umwe. Ehe. Kuki oguma umuntu ni umusiribateri, ni umuntu yirirwa ari umuyede, aho ukasanga okay, simvuga ngo leta ndashyigikiye ukuganjika, ariko mu by'ukuri hari abantu batakeneye kodesha. Nta n'ubu afite n'umwanya wo kuryama, buri kanya arabyuka Noneho agenda. ushatse kuvuga ko ariyo ya mpamvu ya za sare zizaza mu rwego rwo kutuzuza amazu ahantu hose. None se ubundi akarere kagombye kugira sale y'abantu badafite aho barara. Muri Burayi biriyo, ukagira NGO ukavuga uti hano no muzigiti twe nk'abasilamu utafite aho urara tugucumbikira, ariko ntutubwira ngo urashaka ngo tugukotereze ubukode. Ubukode. Ubwo icyo ni ikibazo. Mu bisilamu, mwebwe nk'abisilamu, iyo umuntu adafite aho arara Arara mu yemerewe kuza kurara mu muzigiti. Ukurara Cyane rwose. upfa kutiba inkweto. N'imikeka. N'amatapi. Ukarara mu muzigiti. Ambasaderi nari mukumbuye. Kuganjika hano hari abanamba Yego. bafite sedi bogereza mu imodoka aho bazishyira. Ni ukuvuga ndi umunamba asaba kubaza Saint Famille, akavuga ati ese nagangika hano? Ariko ayo mafaranga bakwaye mu kinamba, niba ugiye kuyaha umupangayi, unakuriya tumwita umupanga. Wowe niwe. Ukodesha bamwita umuki? Umupanga. Umupanga. Wowe uri umupangayi. Ambassador, ambassador, ambassador. So baratubesa, umuntu akakubwira nti arakwisuye, akakwita ngo ni amafaranga yawe, ukiyageza mu rugo ni ay'isuri, ni aya buseri, ni aya MTN yose, ugasanga we ntago wahembwe. Donc amafaranga baguha aba afite bene yo. Ba nyirayo. Ba nyirayo ya. Wowe ni ukubwira nti yasire bene yo. So ni ukuvuga Barayaguha kugira ngo iyajyanire ba bandi. Nkimara kongeraho aba yahinduye amazina: rent, school fees, Ntabwo abakira. airtime. Njye nta mafaranga mba mfite, njyewe ndi money collector, nkolectinga. Collecting money. Oh God. So rero ni uku Amafaranga angera mu ntoki Ukabitiyo. amaze guhindura Amazina. amazina, ba nyirayo. Eyari Nditiyo y'ama y'amafaranga. Noneho saka uburyo ugira icyo usigarana, uvuga uti oya, ndabanza mfate haya n'ayanjye, uyagumane, uvuga uti Whatever. aya ntabwo ancika. Oyagumane. Oyagumane, noneho uyasire mu kintu kibyara. Imana buriya yatuhaye ibintu byo kureberaho ukuntu wakwikura mu bukene. Buriya ikisimbo kimwe kugira ngo kibyare ibindi bisimbo kigomba kwihisha. Buriya bindi nakubwiye, niba ushaka urabanza uve mu bantu bavuga ati ariko Yagiye, ambassador yabaye iki? ahugiye mu biki? Hari icyo urimo urakukinga. Igishimbo kugira ngo kibyare ibindi bishyimbo Kiratabwa. Kikihisha. Kikihisha, kikamara nka wiki. Kibereye iyo ngiyo cyonyine. Iyo utaze byo kiri. Nawe ufata ikishyimbo ukishyire ku mbuga ahazira izuba, ntabwo nutakihisa ntikizabyara ibindi bishyimbo. Ukishyize nk'aha aho abantu bose bareba ku mugaragaro, Wapi. kiguma ari cya kindi. Niyo kinaje kiza kitu. Iyo risk rero ufase yo kuvuga uti niba ari no kufa, kubera ko hari probability yuko igisimbo kitagaruka kiboneka. You don't know. Aha rero uravuga uti kama n'ubundi narapfuye mbagaze, reka nihishe. Reka nihishe. Abantu bakavuga, ariko Jackson katagikodesa hano, kumbe araganje. Aho rero Tujye kuganjika. Ni ukuvuga okuganjika ni akamenyetso ko kwereka ngo kora igishoboka kora cyose igishoboka ya. Ubashe kwikura hano, nibiba ngombwa ubure n'abantu okureho na telefone. Wowe ujye uhamagara telefone, uhamagara abiwanyu uti mumenye ko nkiriho, n'ubwo telefone itariho mujye kunshakisha, njye nzagaragara. Ujya abona bano basitari, buriya wari uzi ko muri media mwewe ni example nziza. Ntanze example y'ikisimbo, ariko wari uzi ko muri media batasobora kukutumira utarabanze kugira icyo becyo? Kuko umuntu arakutumira avuga ati: "Manager wa radio ati si umuntu mutumiye cyangwa uyu muntu se arazwi?" Arazwi. Ugomba kubanza kwekoraho ukamenyekana nawe wagufashije, noneho wamara gukora amakuru, noneho ibinyamakuru bati niko Ko mutatumira kanaka. Bagasigara bagushaka. Rero ugomba kubanza kwihisa wenyine. Iyo umaze kugaragara, noneho ba basaruzi abasaka nibo bagaragara ati ibisimbo byeze, Bakaza birukanka. N'inzuki ziraza gusaka ubuki, ariko wavuye mu kitaka. Wamaze So, kwihisha. Step one, ubanza wihise ahantu uvuga uti ariko nihe iki nakora kugira ngo nzagaruke noneho Ndi undi muntu. Ndi undi muntu. Ni ka certificate osaka ko kuteka. Genda ubanze wihise, be kumenya n'ibyo ukora. We kura n'umuntu umwira ati ndi muri ibi, ariko mbirimo biragenda. Ihise, ntugire n'umuntu wira amakuru. Bagiye kubona babona ejo bundi murabona ndarahiye nk'umunyamategeko, bavuga ati oh, si yize ryari. Niba usaka ikintu, banza wihise nka cya kisimbo, uzagaruke. Niba uri umuhanzi usaka kutumirwa ukabamenyekana, urabanza wihise, ujye mu nganzo, ugende ukore inganzo, wandike. Ukore akaririmbo, bavuga ati ariko akarimbo twumva kaguma kavuga n'akandi, bave bakutumire bati noneho witwa runaka, tubwire indirimbo yawe, ubundi watangiye ubuhanzi ryari? Batazi ko Wigeze umaze kwihisha. underground imyaka 3. Uri mu gitaka. Mu kitaka. Uri mu kumera. Gicanda, tujye kwihisha. Hariya hasi harimo umwizima, hariyo emiserebanya, hariyo emiswa, ushobora kuribwayo. Ushobora kuvayo cyangwa ntuveyo, ariko mu gihe wavuyeyo uvayo koko. Uvayo. Rero buri muntu yabaye successful, ujye umubaza uti wowe hariya wamaze igihe kingana iki? Arakubwira ati "Eba, ntabwo Hariya, byari byoroshye." ntabwo byari byoroshye. Buri umwe afite ndake ye. Tujye mu ndaki. Niyo wabaza muzeyi hariya mu rugano, arakubwira ati nari mu mwobo. Twari mu mwobo. Kumubona ari ku high tables, kuko hari aho yabanze kujya mu mwobo. Mu mwobo. Atufiririra. So So birashoboka rero. Cyane. Birashoboka. Birasoboka. We nafate icyemezo abanza avuge. Wabyumvise. Birashoboka. Umuntu kwivanayo birashoboka, ariko ni wowe ugomba gufata icyemezo, wowe nk'umuntu. Ariko tubwira abantu bashyira abantu ku isi ko noneho batugabanyiriza, bajye bashyira umuntu ku isi bamaze kumupanga. Babanze baganire, bamenye uwo bagiye kuzana. Dickson, hano mu Rwanda kuhasira inzu, kubaka inzu, uzi ibyangombwa usaba? Kubera umujyi wa Kigali uravuga ati iyi nzu ishobora kutubera umutwaro, iyi nzu kugira ngo leta izayikureho tusireho iby'amajyambere aradusaba amafaranga meza. Irakuha ibyangombwa kugira ngo ujyane n'ikintu. Inzu zo mu Rwanda zose zifite plan. yego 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 Ariko kirababaze kubona Dickson wowe ubyara, leta igomba gutanga icyangombwa 9. Uyu mwana ushaka kutwita azabaho gute? Aziga gute katurire amafaranga ari ku konti? So rero umwana agombye kugira icyangombwa 9. Umuntu uko wese atwise afite ibyangombwa byo kugira yenda ininde wayikuteye, mwasakaga iki, mwarinezezaga cyangwa hari gahunda ihari? Muri make agomba kubaho certificate y'inda. Niba so umwana uzi ibintu atwara igihugu, Banzo byimari. Biraruta iby'inzu. Umwana azakenera classroom, umwana akeneye umuhanda wo kugenda. Wowe usanga mu mambutiyaze tubura naho tukandagira kubera Kubera abantu bavuze batari kuri gahunda. Umwana akeneye ubuvuzi. Umwana nicyo kintu gihenda ku isi, kuko umwana ni poroze y'imyaka 23 kugira ngo mukure ari umwana muto kugira ngo Kugira ngo akure. Abe independent. Imyaka 23 ari iwawe, yambara ibyawe byose iwawe. Ari wowe murebera. 23 years. None ibibazo umuntu afite abana bane, ubone imyaka 24 agakuba. Gakuba kane. Umwana ni project. Nini cyane. Muri make. Leta ntikwiye kurebera umuntu ashyiraho abantu gusa, kubera ko umwana ni uwa leta. Iyo atavunye wowe wavunage. Wowe uragira ngo It takes umwana a wanjye village. Ntacyakutwara. Ariko leta irakusoreza kugira ngo imubonere classroom, irakusoreza kugira ngo yige, irakusoreza kugira ngo abone mituweli. Ibyo byose rero, umwana wawe afite ingaruka kuri jyewe, si ngomba kukureberera ubiyaye. Ntabwo ugomba gutegereza ko kundebera ndimo gutera amada. Icya mbere tugomba kuvuga nti umuntu umwe agomba gusiga uwundi umuntu umwe ku isi. Kuki usiga batanu? Urabasigira nde? Urasiga biki? Umuntu. Ariko Jackson, ubona ntiwaba uri kuzana bya bindi byo kumera nk'abazungu ngo me Tubyare myself bake. and I, kandi twebwe in Africa. Aha twe turavuga nti niba wari ufite inzu harimo icyumba kimwe, uzi ko ari umuntu agira ngo ayubake ibyumba bitatu kubera azagira abana batatu, ariko abana batatu nibasiga, buri umwe nasiga batatu, n'uwo rundi akabyara batatu batatu, noneho u Rwanda se ruriyongera. Kwaguka Ariko ntabwo Dickson avuyeho, tukamenya ngo hari umwana yamusize. Yasize umwana umwe. Turavuga ati ça va. Noneho niyo mpamvu mubyara babiri, we n'umugore mukabyara babiri, buri umwe akasimbura uwundi. Umwe asimbura umugabo, undi asimbura umugore. Muri make ntiturenze batatu. Ariko niba usaka kubyara abana benshi, wowe nk'umugabo ubu uragira abagore benshi, buri mugore agira umwana. Umwe, umwana umwe, umwe, umwe. Uzamusimbura. Ariko rero Icyo nacyo kirashoboka. Iriya ni deal kandi byanafasha, kubera ko uriya mwana umwe umwe asimbuye umugore umwe umwe. Umwe. Nawe hari umwana umwe ugusimbuye. Ariko niba muba babiri mukabyara batandatu, buri umwe araba asimbuwe n'abantu batatu. Mwebwe se abagabo se ko urabyarana nanjye mugore wawe babiri, hanze ufiteyo umunani? Ariko ntabwo ari umunani. abandi. Ariko mu mugore umwe. Mu bandi bagore. Mu bandi bagore. Mugore umwe umwe. Umwe, umwe. Dore ko muturuta n'ubwinshi. Tuzongera tumere mu Bushinwa, ubu barimo barabasaba kongera kubyara abandi Oya, bana. ahubwo mukwiye kubisaba no mu parliament, kuko ubu bavuze ati buri mugabo afate ku mugore we, hari abagore basigara Basigara badafite ubafata. Batafashwe. Ariko mwaretse tugasoza. Dusoze, dusoze, ndagusaba. Ambassador, ambassador, ambassador. I missed you, ambassador. Pe. Don't. Urabona ebintu babwira bibari ukuri, buri mugore aravuga nti afite seri. Kandi twe abagabo turi bake. Bigaragara ko rero hari umugore ufitwe n'abagabo, umugore ufite abagabo benshi, kuko niba buri mugore akubwira ati afite seri kandi tuzi ko turi bake y'abagore, ubu ni uvuga ko hari abagore basangiye umugabo. Basangiye seri umwe. Okay, ubwo harimo ufite ni ugusaranganya. Kubera Kisanda, urabona mwewe mufite amahirwe yuko uwo mugore ushobora gutereta abagabo batatu ntihagire ubimenya. Ariko buriya tusizeho nka système yo kwandikisha uwo mukunzi kuko twandikisha ubutaka, none wowe Kisanda wambwira ngo tugire date, nkashyiramo nomero yawe, nkasanga already ntago uri single, hari uwundi muntu. Bituma no kucyana inyuma bavuga ati Dickson waramubeshye. Bigaragara ko niba avuga ngo urankunda, nyandikisha. Ntabwo ari umurenge, ni aka software ngiye gukora. Ah, okay. Umuntu afite umukunzi azamwandikisha. Noneho buri muntu wese ushaka ko mu nkobo nakubwira nti ari single, urashyiramo nomero y'irangamuntu. Kugira urebe ko nta wundi abaruyeho. N'aba ex urababona. Kuko Nawe ba ex nabo baba ba ex bagaragara ko ari aba ex. Bigaragare, ushobora no kumwambara nkavuga yitwaraga gute. Kuko niba simukadi ushobora kumenya aba ibaruye ku bantu bangahe, cyangwa se kuki tutabarura umukunzi. Niba ari ikintu cy'akasiro, ibyo byose biratufasha kugira Do, ngo kandi ashaka kuhaguruka nuko ateye. Wamubonye? Ashaka. We, ataratubwira amakuru yo mu bakonsomateri. Abakonsomateri bari aho. Twarakoze ubuvugizi, hari ibyahindutse, nzagaruka ikindi kiganiro mbabwire ibyamaze kwinduka. Ariko umwaka usize twabaruye ibibazo 205 by'abakonsomateri bafite mu mwaka usize. Noneho ni ukuvuga ngo ikibazo dufite hakemuka bitatu, hakiyongeraho birindwi. Kumana none se ubwo ubwo byarakemutse, cyangwa ko ndi kumva ubwo byabaye rudubi? Nta byakemutse, turacyari hahandi. Turacyari haha. Naho twavuye, naho Ariko tugiye. Abaconsommateurs, reka mbasigira akantu binginze. Hari ibibazo tugoye kurwana bikitangira, kitarinzira mu bibazo dufite. Ndakwingize, niba ugiye gufata moto, umuntu motari akatambika ku sitasiyo ngo agiye kunywa, uri ku moto, vaho ugenda utamwisuye. Nta muntu agomba gutangira gukora atafite ikisoro. Ntawe ari igihe ugomba kuha capital. Ariko ayawe ntabwo ariyo agusabye, afite aye. Ah, ntago wamamaga twari ku stage, imoto yawe urayatsa nkaho witeguye, siga abandi bamotari batandatu, fata iyawe. None ugeze mbere ngo kafate batiri, stupid.